chumi ni kui tumenya nyingira bongo wiki duje nungu yamugenzi twavugana umunsi duhura nawe yamu nawe ari ngaha twaraganiriye uwo mugenzi wacu aradupresenta aravuga ati uyu n'uyu ahera kuri jewe hama asozera kuri uyu mushinga ntaye rusesa bagina hama ambwira imvo itumye amuhamagara ngo duhure nawe koro afata ijambo ambwira ibibazo afise asobanura proje yiwe yuko ari perezida wa parti politiki yitwa NLCD yo muri opozisiyo ambwira ko afise na groupe armé yitwa FLN nyuma yaha tumaze kuyaga arambariye ati ariko je bambariye ko uri musenyeri kandi ukorera muri pays du Gard mu karere k'ibiyaga bigari ati ushobora kuba uwo dufasha uwo mfasha uka nshyira en contact ukanshyira en contact n'indongozi z'i Burundi ndafise ibyifuzo ndifuza kuba hari facilite bashobora kuba bumfasha mbwira na mugenzi we nabari ati kuri jewe ntabyo namushobora mugabo ushobora kurondera undi muntu wahuza mubwira icyo cyifuzo akaba iyo petete iyo zongera icyo abafasha mu minsi mikeya namuje n'umuntu hadi demiriseti me ntabwo nibuka ukwezi igihe cyarabaye ndamuhuza n'umuntu umuntu nifuza kumuhuza nawe akora yakora muri ambasade kugira ngo baganire kuko nje ntabwo nari kuronka akazi nkora n'ibyo njejwe ntabwo bihurira n'ibintu bya politiki namuhuje nawe rero nyuma y'iminsi mikeya twabatanyije mvugana je navugana na Paul tukavugana kuri WhatsApp duhamagaranye cyangwa tukavugana twandikiranye reka mbere naragiye nimuhiwiwe inshuro zigera hafi kuri zibiri umunsi rero haza kubanza gusoma kuri internet nakunda kumva amakuru muri BBC za kumva amakuru ko mu Rwanda hari ibintu byabaye abantu bapfuye ariko numva bavuzemo NLCD bavugamo na FLN canandikira mbona n'ibindi bintu amamesaje urabona abantu ba magurupe canandikira kamesaje gatoya ndakandikira uyu mushinga ntaye mboro dusesa bagina ndabaza ati mbega ibi bintu ataba bahuguru ataba bakoze ibi bintu niba abantu b'iwabo dusesa bagina yansubiza ati yego numvagize ubwoba antakeveke kumbe navugana n'umuntu ameze gutya numva biragoye biranyanga mu nda none ndamuhamagara jewe kuvugana nawe ndamubaza ati mbe rusezi ati wambariye ati aba bantu bawe nibo bakoze bintu arambwira ati oya ati reka ati musenyeri ati ibintu biragoye ati ikimbabaje ntabwo kuko abantu bapfuye ati kimbabaje no kubona babica hama uwitwa Sankara atakajya ku iradiyo atakavuga akabyemanga akavuga ko aribo babikoze ndabaza ati none mu babyo ugenda mu itati nibo babikoze nyine nta mpamvu batobivuga arambwira ati jewe ati uko nabyumva bari kubikora nyuma yabo bakiyumvira byaba ngombwa tugatangaza muri za rezo sosiyo ko
hari indongozi zo mu Rwanda zabikoze tukabibashira ko ati byo bifasirita mu rwego rwo kwamisha abanyagihugu intwaro ako kantu ubu numvise ako kantu katumye mba tureshoke ndababara cyane mu mutima numva biragoye nkangura kumva ko ikintu nukora cyose kugira ngo nkumve kontakte hamwe n'umushingantara ati kubera iki ijambo ryambabaje ryanguye mu mutima na n'umwe munsi ryanteye igikomere bwa bwa mbere numvise ko umuntu ushobora kumubarira yuko kumubaza ati aba bapfuye ati bo nijina ni twebwe twabikoze ati none kubera iki mwabikoze mukica abanyagihugu bimeze uku n'uku akambara ati jyewe ibyo ntabwo ari byo bimbabaje ati kimbabaje ni uko umuntu witwa Sankara porte parole wacu yagiye kwiratiye akabivuga akemera ko ari twebwe twabikoze ati ariko kuvuga ibindi ntiyemere ibyo bintu jyewe rero nabaye ishoke atakebe nasigiwe kubwira abantu ubutumwa bwiza ntasigiwe gutwara abantu mu bintu nk'ibyo kandi nkorana umutima w'imbabazi naragerageje uburyo byose ndabyihorera twanatungana nawe ariko mba nkinterese kugira ngo nkurikirane uwo muntu n'imwe nyuma mwakomeje muvugana nanone kuri WhatsApp cyangwa kuri telefoni twaravuganye me gahoro gashoboka kuko nagize ikibazo cyo mu mutima numva ndababaye cyane kubera iki Imana yemeye ko mpura n'umuntu kuko ikintu cyantangaje kugira ngo ati bati na ibyo ni ibisanzwe ariko kumva umuntu ndamubara ati kubera iki mwakoze ibi abantu bapfuye byagenze gutya ati cyose icyo kikubazo jeho gise ati bimbabaje ni ukuba bapfuye Sankara akabyemera akamera ko ari babikoze aho naciye mbona yuko umutima wanjye n'umutima wiwe ari ibintu bibiri bitandukanye ndasopa ndikakuvugana nawe rimwe na rimwe nanyandikira nkamusubiza n'ibindi kuko njyewe ntabwo ndi umunyepolitike nta n'umwe nari interese kuri ibyo byatumye mfata umwanya ukomeye wo kumumenya no kumwiga ariko ndabisopa nje rero mu Rwanda muri nace demye bizinesi ariko mu minsi ya bonani na Noeli ndi hafi kugenda hari mu kwezi kwa kabiri kugira ngo mumare renseti kubyo sinibuka neza muri ako mugani ntabwo amatariki neza byosanga rero ariko hari mu kwezi kwa kabiri barampamaga n'umuntu telefoni yampamagara umuntu ambwira amazina nari nkingaka niko nditegura gutaha ambwira amazina yiwe ntiyambwira ko ari umuntu wo muri hino arambara ati ndagomba ndagufite ubutumwa ngomba kubutuma ati hari umugenzi wanjye ari hariya ati kandi bambariye ko ugiye kuva gusubira ruhe yabanje arambaza ati niwe kana gatego ati bimeze gute ndamubariye ati none wongerera ndavuga ibintu ngari ngenda byongeye kumwitaba arambagatira musange ahantu kuko nari mfite umwanya ngira ngo n'utange ibisobanuro bigo nagiye kumwitaba kugira ngo abo ati mbabarira tuze ndaguha akantu mucyo mwibandaniriza nabigenjeje gutyo ngira umushoferi ndamara ati tugende hari umuntu sindamunze ariko ampa ako kantu agomba kunyuma zo mujyanira umuntu wiwe kuko ambara kwa manadresi n'ibindi nashiriye gusenga ari mu nkigera ngaho mbona abagabo bavuye mu modoka afashe umunsi arambwira ati gutya anyereka kaze ambwira ati turakurongera ndavuga ati none wari umuhamagaye ndagutume ati turakurongera ati hari ahantu tugiye numva mbize ubwo anjyana ahantu kumwe ni muri uwo mugabo banshyitse ahantu bambaza ibibazo byinshi ku buryo bafashije ry'uyu mushingantahe Paul Rusesabagina barambariye ati dore ibimenyetso ati turabona yuko uzi uvugane nawe habona nabihakanye narabyemeye ndababaye kumugane nawe kenshi ati imwe na rimwe reka mbere ni ngaho no muri hibo barabaje ati mbe ushobora kumuhamagara naciye ndamuhamagara
tinggal punya memori asalkan nambah sebiji arah pada cini murah mereka pok numpa ni ni cium cium hamba aja mesti mawa aja kumba mama kau ini apa aja hari kono lu bahasa kumba aku musuh kuliah harus menggalu nanu nanu aku mandi muka dan nau bangita murah mengadim kita nanti mungkin bangita share nanu nanu nawa dan cuma dan nau asarane kisha amatsa araba yatiyo nga uhagaze kuberako baramukirika yuko wokorana ni mitwe iterabo jewe ndagwe ndagumuntu kumba musengeri sobora kuri kwa ibintu iterabo nagwe ndagumuntu ndabada bari bintu ndagateka ati banda ati agiye kubimenyetso amureje ibintu ibintu byabuze narabyandika ibintu yagiye nagiye mu kabyandika ndamusobanurira ijambo ku bindi ambaza igihe nahuye ndakora urusesa bagina anasobanurira ariko afise pariti ati ndebe urabizi ati ndabizi ati urabizi ko anafise na niyo bita FNN ati urabizi ati yego njye ndabizi byose amaze kunsobanurira rambwira ati rero birerekana yuko kuganira nawe ibintu jewe ndatanze tureture ibimenyetso byose byerekana yuko jewe na rusesa bagina nta bintu byo gukorana ibyo bintu ati nubwo waramenye ko abantu bapfuye narabimenye ko bapfuye ndababarira nawe ibyo yasubije ati kandi kuva munsi narastopye kontakti zanjye hagati nabo tuvugana gakeya bishoboka ndabyakira gutyo nyuma y'iminsi umwe iminsi ibiri bakaza kongera bakambaza ndabaha ibimenyetso byose bishoboka ndabereka amaproje atandukanye nkora muri afurika ndabereka ko ibyo nakoze ngaha n'ibindi ndiko ndakora ndabereka ko iyo nza kuba jewe hari ibintu nzi kuri icyo kintu ntari kuri indege ngo nzi ngaha mu rwanda kandi nzi yuko nakoze ibara ati ibyo bintu sinari kubikora ndabaha ibimenyetso byose nyuma ni sitani uwo mugabo witwa Michel araza arambaza ati none dukuretse ukidegembya byogenda munsi wokora iki ndavuga ati bajya kumva nimwandika byo nkidegembya nshafunga kontakti zose n'uriya mushingatanga iprosesa bagina arambarira toya ati ntagufunga kontakti ati twatahuye ibyaho atabwo uzoza ukurikirana umenye neza ntituzosubira n'ingorane ati bibaye byiza ati ubanza kuganira kugira ntihagire ikibona kidasanzwe kiri uzotubarira ndabwira ati yego ariko numva biragoye guhera umunsi natangiye kumukorera ko umurango nijoro nkamubaza ibyo mbere kumubaza ariko numva afise ikintu kimbabaje mu mutima subira inyuma gatoya muri iyi baniretse imfubyi abana babaye imfubyi kubera ko abasirikare biwe banyereka abapfakazi banyereka toto zirimo n'imbuga yahiye banyereka ibintu byinshi cyane numva ndababaye cyane numva mbaye deshi kuba naragize kontakite n'uwo muntu kandi mu mateka ubuzima bwanjye sinatugakuye n'umuntu ameze gutyo cyane cyane mpure n'umuntu yishimira ko abantu bapfuye ibyo byo ntabwo nari bwabure na nyuma y'iminsi mike yari murabyumva niho paul rusesa bagina yambwiye yuko agomba gukora uruzinduko mu burundi kuko twabanje tuvugana nawe aransaba arambwira ngo metozo jane kandi hari no mu bihe bya korona n'ibihe bigoye ndamubwira ati ndafise akazi kenshi icyo gihe jewe nari muri kenya ntabwo nari muri europa ndamubwira ati jewe ufise akazi kenshi ne igihe cyose ubyifuza nzokwiyumvira ntabwo nari muri disponible nzoguherekeza nzobe ukuntu tujyane hama nyuma muri ako kanya n'umubyeyi nkuru jewe icyo nakoze narahamagaye nkamagara michel nabwiye michel ndamubaza michel
wa mugabo reka nabikuse umusheri wa mudi yakoresheje zanzariko zo muri bibi mishe wa mutama binukora ndi ati wa mutama aragomba kujya mu Burundi ati kandi ikintu yasabye bikonoza muherekeza hari mu mwaka wa 2020 mu kwezi hagati y'ukwezi kwindwi n'ukwezi k'umunani ngaho ifi abisaba namubari ibyo yambwiye ati nicyo acagiye kuja i Burundi atebo atajanwe n'inji yafisinze proje atimenya neza ntangura kumukoreraho ndamubaza ati none bimeze gute utegura urugendo rwawe rw'i Burundi gute uzujyayo gute ubyifuza gute ambwira ingorane nyinshi ngo parti iwe yagize anambwira n'ingorane abasoda biwe bafise yuko ngo abari muri Congo benshi bafashwe abasigaye bagahunga baja muri Sud Kivu hari n'abagiye mu Burundi ambarira yuko n'uburongozi bwabo butakwiye bufise ingorane badahuza abingira byose amakuru yose nari nkeneye kumukuraho ndayabwira Michel ndamubwira ukuntu bimeze Michel yaranyemereye arambwira ati ko muzojyana ariko umutima wanjye ndavuga imbere y'abakungu namwe ubwanyu umutima wanjye kumba naragize ingorane gusa yo kuvugana nawe bikaba bituma n'uhamagarwa ahantu mu mateka yanjye ntari bwahamagarwe no muri polisi cyangwa n'ahandi nkaba noneho uyu muntu wo muri Yibu ambariye ati ndabuhaye remisiyo cyangwa uburenganzira ni ukuri nta ngorane uzomukurikirane uzomenya ibyiwe uzomuherekeze numvise ngize ikibazo nimba jero kominikasiyo yarabaye kuvugana n'umuntu ntahagarikwa iminsi itanu nkamusinyira ubu noneho ndabuze ngo yindi ngorane yitwa ko naherekeje umuntu agiye kureba abasirikare bizogenda gute nyuma y'iminsi mike ndamwandikiye nabo bari ati jewe ndumva ibyo bintu bikoreye ati ntabwo natangiye kumuporopoza mishe aho niho natangiye gutangura kumuporopoza kuri iyo etape narishyizeho aho niho namubariye ijambo ntashobora kwihakana nabagira ati no mishe basi ntabwo umuntu urema uyu muntu uko mwanjye ntabwo uyu muntu ukwe kuko nabandanyije antake umukozi w'imana bibiliya iratubwira ngo uzi gukora ibyiza ntabikore bimubera icyaha kandi imbabazi y'uko kwicana ari ibintu mishe basi uyu muntu ntabwo ni ukuri bishoboka nyemera basi ndabafashe cyangwa mvugane n'umu Burundi ndebono nubwira mu Burundi cyane mbe n'uvugane nta kintu mukore basi kugira afashwe ashikirizwe ubutungane ni jewe nazanye icyiyumviro cyo kubwira mishe ibirebana no kuba rusesabagina yose arambaza ati mbe kubera iki bishoboka ndabwira ati jewe umutima wanjye warababaye ati nyose ati kumva menya by'amakuru nkumpagarika singya singyama murabona ifoto y'abana barira bipfuye ati ibyo bintu byanteye akabonge kadasanzwe ati jewe dutangura gutegura gutyo arambaza ati noneho kumva byogenda gutyo ati jewe rero ati numva n'umukorera ko bikwiye kuko hako umugabo abinga yobimva arabaza ati uzobishobora wenyine bizongera ati binyemerere ati cyo nzo gusaba umfashe uzomva uzokifashe uwo mugabo mike yamushe nzakuganira na rusesa bagenda ndabaza ati yego urifuza kuzogenda ryari arabimbiye arambaye ati ariko ndafise ingorane yo kuba yo gushika i Bujumbura ati kubera ko kugenda n'indege zisanzwe ndi risika kubera ko mu Rwanda batumye batumye ibi byo buro sinzi uko babivuga yamara inzira yo gufata umuntu
mandatari aha yuko hari mandatari kuri we agiye muri zimo dokaza abantu ashobora kugira ikibazo mu buzima bwiwe uyu mushinga ntawe yatinya modoka cyane sa agiye mu modoka z'abantu agiye mu ndege yego kwa sho sirtu indege zizaba muri gihugu bagenda mu buzi kwa sho kugira ingorane bo mara kumenya ko icyo kibazo bakoze afite 90% y'ibyamaye gukora ibyo nakoze za kubabarira hafi 90% niwe yamaye ubushobozi undi yamaye ubushobozi paul rusesa babiri yamaye kumumenya neza amakumenya imigambi yiwe yose afise ndamumenya neza menya uwo ari we menya imana iri muri jewe menya n'imigambi yiwe bituma vrema mfata desizio yo kuba nokora ibikorwa nakoze nyuma yaho rero aza kumbwira yuko bigoye kugenda n'imodoka n'indege muri abo bantu aho niho nahereye ntangura proje ndabibwira mike ndamubwira ati de toute les façons napfa nukira Michel de toute les façons napfa nukira ndafisinimba nkatate musenyeri natanguye ubuzima neza ntabwo nifuza kuzosoza nabi uyu mugabo ni ngombwa ndamushyire nkora ibishoboka byose azoboneke mu gutunganya ndamwandika ndamubwira ati ubifuza ko wifuza indege ati ndamubarira yuko byoshoboka kuyoboneka ariko aho mugiye mvuga umucamake kugira sindabatekera babarira ko byoshoboka aho ndamubarira ko byoshoboka ndamubeshe ndamubarira ati indongozi zo mu Burundi ati za leta zemeye yuko hariho kuriha indege ariko jewe n'umutima wanjye n'ubunyumva nta ndongozi y'u Burundi ku birebana na rusesa bagina na jewe nta ndongozi yo mu Burundi nigeze kuvugana nayo kuri icyo kintu nta ndongozi y'u Burundi nigeze kuvugana nayo nk'uko iyo byiyumvira ndabivuga yumva kuri icyo kintu kubera intimba nyinshi nari mfise muri jewe yo kubona ibyo bintu bakoze banyeretse muri n'amarira y'abana kandi nk'umuntu w'imana narasenga narabaza ati reka ndabikora ndamubarira ahandi ati yeee ati bemeye ati bemeye nkora operasiyo yose nk'uko yari ikwiriye mu majambo mu bikorwa umugabo yari yishimiye cyane yuko agiye kubonana n'abantu biwe ambwira ngo azabonana nabo sinzi ko ari ngombwa ngo n'umunsi ndababwire ariko yambwira ko azabonana n'abashefu biwe ba kupe ya reperiyo ya feremu bo ntabyumva ariko ibyo ngiye umutima wanjye ntabwo nabyitaho umutima wanjye wari wamaze gutwarwa no gukora operasiyo yo kumuzana yansabye ubwenge bwinshi n'ingufu nyinshi no kurara amajoro mpagaritse umutima ariko ngo imana senga mu mutima ndashima imana kuko niyo nasenga ndayibwira ati imana ni wowe urafasha uyu muntu umunsi ninamushikane imbere yo gutunganya ukwezi impamvu uhoraho nzamushima ndahaguruka igihe kiragera ndamuporopoza ndamubaza ati none ko indege yabonetse wifuza ko uca hehe urifuza ko uca muri aziya cyangwa muri ehope arabarira ati wibuke ko ntashobora kujya muri ehope ndafise ubwoba bwo kujya muri ehope kubera ko abantu bo mu rwanda ntihasobanurire abari bari bashobore kuba ari abantu bo mu butungane ngo bagiye bakorana n'indongozi zo mu mirimo abapolisi n'ubutungane bwabo bajya mu mirimo iwe ko hasohoka arambwira ati kontakite nabo ngibatu bakorana nabo ukuntu bahuje ndakenya ko nshobora kugenda hariya kuko u rwanda rwashyizeho manda bakaba bumva ati icyo kintu vrema ati ndagitinye ndamusaba ati none mu budage nabo ntangora arambwira ati ha ati nk'ubu byo muri ehope ati bireke ndamubaza muri kenya kuko niho nari ndi arambwira ati muri kenya nabyo ati ubu ndi muri afurika ndabikinga niba yaporopoje ni dubayi
aranga bintu bayi sawa namubiye muri Aziya namwinye abari bapropoza hita mu bintu bayi aranga muri Dubai sawa namugana n'ibyo byose rwo bari mu Kenya je mu Kenya we yari muri Amerika ego aranga ati akabuga ko aho ni sawa amuri muri mu Dubai yeza ati nigeze no kujayo n'icyo nyinshi akaho ni sawa tutegura umunsi ibi ni bazi ku gira hano ibyo kugira hamagara bayi ndamubwira ko yambari ko tuzokurira i Dubai zoza ndamubwira ati kugira nebe yuko ari byo ndumwikira ati tikeyi neke arayitubikira reservation ndamubwira ati ndumwikira ukuntu byose no marima kuri we ivyo nabikora azi ko agiye Burundi mu kazi kiwe ndamufashije kuri mu buryo bwo kujya i Burundi mu kazi kiwe ariko jewe mu mutima wanjye numva ari ahantu ndamutwaye ntamushiriye abicanyi ntamushiriye ahantu agiye ndamushiriye ubutungane kandi nabikoreye kubera bijya byose nababwiye byo kumpaga umutima kumva umuntu w'inshuti andesoje kandi bijambo abwiye ngo ntacyo bimuba by'umutwaye kumva abantu bapfuye ndagira mike andumikira kopi ya telefone kripto ya pasiporo andumikira na kopi ya tike y'indege yo kuba muri Amerika kugera i Dubai ananyereka ko yishyuye iyo kopi ikintu nakoze nabwiye mike ndabwira ati mike waranyemereye ko umfasha kuri yo se ntabya mike zose ba Michel okay Michel diamo Michel diamo mo sa beta mike okay voilà Chester ndibaza kwangu rero ndamubwira Michel ekuti rero nga narabimunukiye arambwira ati nibyo ati ariko wewe utubwira yarafise intumbi nyinshi ndabwira ati rero ngira imbabazi dimwe gusa mu buzima shobora kuba ari intege nkeya nagize ibintu bitagenze neza ariko imana irabwa imbabazi ibintu bigenye neza ntutinye barambwira ati rero isaha iyi ni umwanya umwe igihe cyose uzo ati nzakubwira yuko indege iboneka naragiye jewe ndamubwira ati ndagutanga kugira ngo uzohansanga ndagenda mbere yiwe mvuye muri Kenya shobora kuba narahamaze iminsi ibiri kugira ngo ndebe aho hantu uko hameze jewe bwari n'ubwa mbere jewe ndahagera Paul igihe kigeze cyo kuza naragiye ku kibuga cy'indege ndamwakira narundi imodoka nziza cyane ndagenda namwakira ndamufatira muze ziwe tugenda tuganira tuyaga Paul ndamujyana kuri hoteli hoteli njyewe nayibuze nayishyuye yego ati hoteli njyewe nayishyuye ndamujyana kuri hoteli nari ndi hejuru nawe ari hasi muri hoteli ntabwo yigeze ajyama ahubwo yaroze byose twari kumwe ndamwakira hama ndamubwira yuko tudashobora kuranga yaratwara ariko jewe uko nifuza ndamubwira ati ntabwo bishoboka ibyo yambwira impungenge yagira nizo narerako kugira ngo nkore ibyo ndiko nakora yambwira ibi n'ibi akaba ari byo nkorerako kugira ngo ngere mu cyo jewe nifuza naramubwiye rero ati wambwiye gutinya biriya bureti ati kurana ngaha ati birashoboka ko abanyarwanda bamenye yuko waje ngaha ati byo byiza tuwanganyije haranyemerera ndavuga ati reka tuzoryama ejo ntitwashika haranyemerera turagenda neza n'imodoka jewe na Paul tuva muri hoteli bita ibisi turagenda tujya ku kindi kibuga cy'indege gikorera ku jeti prive ndabona turajyana turi babiri tugenda tuyaga neza dushyize ahantu hari icyumba cya VIP twicaramo nari namubariye ati ni ukwitwara nk'umuntu nyine akadasanzwe turagenda twese mu gihe yari yicaye aho ndamuhaka pasiporo nanjye fatani yanjye ngira umukobwa yari ari kwereka twicara namwe ati
nimuntu tsendele ko tutegezare aturagushe bo baratureba ne baratubona batutira ko vivade sot kubera ko numubirigi nanje nka numubirigi batufise pastor belge nta mpamvu nimwe kuja mu Rwanda kuri twebwe ba ntabwo ari ngombwa kuraza nka numubirigi ba mu Rwanda bakakutera ko visa ukayisabira ngaho kugira ngo umuntu bimeze kugeza iyo saha rusesa bakwiye mu byumviro by'iyo mu mwanya wiwe nababariye ngo ibyiyumviro by'iwe nibyo nakorera ko kugira ngo ndonke gukomora iyo grace ndonko ndamuzana ni icyo nyamwira nicyo nagira na fibrese ziwe nizo nakoreye ko kugira ngo ndamugeze imbere y'ubutungane amaze kumarika gutyo tumaze gutanga batuzaniye izo pasiporo munara tutanye amwa pasiporo yiwe nanjye amakiyanje nyuma y'iminota mikeya baraduhamagara batubwira ati indege iriteguye twaragiye duca muri sikani za polisi nk'uko bisanzwe mu buryo bwemewe n'amavarize yacu bayacisha mu mashini barayakontrole ndasohoka nsanga hanze kuri potayi harateguye ivatiri nziza jewe ni jewe nafashe umuryango wa vatiri ndavuga ati nyakubahwa perezida ati nimutangu araseka cyane ajya kuzongeza ajya no kumwita perezida ati ni perezida ajya kubaho ajyamo nanjye nca hirya kwinjira mu modoka turira indege turiye indege me entretene namaze kumenya isaha y'indege n'igihe izira twarinjiye mu ndege mpindura mpindura aho yicara ahantu yari igiye kwicara yari kubandanya areba taburo taburo y'indege igenda yerekana ikirere mugeze ngaha mucana ntabwo nabishaka kugira bitanga za gutuma nk'ingorane mu ndege kandi jewe aho ngiye ndahazi n'indege aho igiye irahazi ariko we mu mutima wiwe agiye hehe agiye Bujumbura kandi ibyo ngiye i Kigali numero nari mfise ni ukumuzana ngaha kandi ibyo nakoze n'umutima wanjye n'ubwenge bwanjye bwose icyo byonsaba numva naratuye umutwaro kuri icyo kintu icyo icyo ari cyo cyose ndamuzana tugeze mu ndege umushinga nawe Paul amaze kwicara neza haza umukobwa aratwakira nk'uko bisanzwe ariko Paul n'umuntu akunda kuganira Paul ababajije uwo mukobwa ariko nyuma yaho intebe yaravuze ivuga kubera ko atari indege itwara abantu benshi yaravuze ariko ntavuga cyane ariko numva ko hatanga gukora akayisinga imenyere kugenda mu ndege iyo wagiye kuba itangazo hari akayisinga kaba ukamenya ko hari itangazo ugiye gutangaza nyuma rero ako kayisinga gatanga kuvuga ibyo icyo nakoze jyewe nafashe umwanya ndamuganiriza Paul ndamubaza amakuru wabyageze gute ugeze ngaha iwanyu ibintu bimeze uku ndamuganiriza Paul ibyo bintu ntiyabyumva neza ariko yasinye itangazo yakora ibintu byo kwambara amaseti ubu turagutse tuvuye ngaha tugiye hariya na tutyo ndamugera abanje ntiyabyumva muri ako kanya ngize amahirwe shansi idasanzwe baza kutwakira muri uko kutwakira Paul nababariye ati n'umuntu akunda kuganira muno tunakuganira kuri telefone twamara n'amasaha menshi turiko turayaha abaza uwo mukobwa ikintu cyakomeye cyane aramubaza ati mbe kuva ngaha kugera mu Bujumbura n'amasaha angahe umukobwa arumva ntabwo yari agiye i Bujumbura ariko imana muri iki tangaza ndasezera mu mutima n'umubiri bikomeye ndavuga ati umukobwa mana afasha uyu mukobwa mana afasha umukobwa numvise nguyeho umukobwa nawe ahita aravuga ngo kuva ngaha kugera i Kigali bakoresha iminota kuva ngaha kugera i Bujumbura bakoresha imiti aya masaha hose amasaha kuva ngaha kugera muri Uganda bakoresha aya masaha mu ncamake yagombye kumereka aravuga ngo ibihugu byose byo mu karere ati ni ibihugu byegeranye kandi ni ibihugu bidatwara umwanya munini mu rugendo numvise iyo bakamubaze nini nca ndamushyira mu bindi biyago ngira gutya tutu ya bibiri nawe ati umukobwa rero tuzanira amazi
ati mbe polo we urungu tabusha ati ndarushe kai ambo ati tuche tujya ngiri mukoga na musaba nawe tukuma ati mungera kaza nzinya mata ati polo urusha ati ndarushe zinya mata ni ndo yose tuki tujya polo yarajya nkuko meze arasinzira kandi ndajya ana muhasinzira neza urumva nari mfise umutima ntabwo nori kubandi kijuju musinzire buri kanya kose ntararagwa nyuma tugiye kugira ngaha barongera barasona bavuga ko tujye kumanukira i Kigali tumanutse ndereje buca kubera ko katangaza numvise mu mutama hari icasinzire gatoya avuga ati Imana ishimwe mu mwanya muto turutse Paulo Sesabagina yamubwira ati twashitse rero ati ati ndege ntabwo itebye mu nzira namubwira ati ni hafi niyo tumaze kuruka mbwi ati jimbere tugere ati manuka tugere mbwi umukobwa ati tuzanira amabarizi twaramanutse tushitse hasi Paulo haza abagabo babiri harimo n'uwo Mike namubwira ati Mike ati sawa ahita yiruka Paulo ku rupapuro Paulo agenda mu modoka yiwe nanjye ngenda mu modoka yanjye aho ni aho hantu nterukanira na Paulo hari ikintu bifuza kumenya no kumbaza no kibasobanurira nyakubahwa perezida duhereye aho ngaho usoreje muranyuma amba usoreje uravuze uti twaramanutse ujya imbere ariko umbwira azimura na Mike cyangwa Michel ahita mu rwandiko naho mberukanira ese Michel watusobanura neza utaramenye isaha nyayo isaha yo kugera i Kigali yego bo nibaza ko Michel niwe yanyemereye ko azorondera indege ukwishyura ku indege ibyo bye nta byonzi rero ntabwo umuntu yo kwishyura ibintu atazi ko ataza amasaha yabyo n'ibintu ibyo byose kuko ari we yakoze ibyo biramureba byo icyo nakoze ni icyo cyonyine yari abizi ibyo aribyo byose hanyuma hari ahandi bavuze mu makuru atandatu ko yakubwiye ko ati ibihugu byo muri Afurika nayo bisi nagwa ibyo byose icyizere wamuhaye nyacyo cy'ukuntu atari kugira ikibazo ageze gushukura kandi ntari igihugu byo muri Afurika ni iki isobanura neza namubwiye ko ari iwacu namuha icyizere bo reka ndabanye ntabwo mwabyumvise neza mumenye ko atari ijana mutumiye mu byumve neza batugira ngo dusobanuze icyizere kuri jewe ni cyo kumvikana icyizere kuri jewe cyo kumubarira yuko agiye Burundi nta ngorane icyo nta kize na mwa kuko yari akifitiye kuko yari akiye rugira ngo hari aho yari yabyaze nabo yavuganye nabo icyo cyizere ntabwo ari ijana kimuhaye yari yateguye urugendo aza aho bavuganye rumva yari afite icyizere gusa cyo namubwiye nuko namubwiye ko hari indege yoboneka ku byaro bimwe byo yari abiteguye urakoze hanyuma hari ahandi wavuze ko mwaganiriye nyabwo afite ibibazo by'abasirikare be aho ngaho i Burundi n'iwanyu yego usibye icyo mwavuganye nta kindi gukomeza ku matorero yawe cyangwa kuyaganiriza yigeze avuga ikintu kibazo kimwe iki ntabwo yigeze asengera mu itorero ryawe ibibazo bibiri cyane yigeze mu byo mwaganiriye akubwira ati mfite ibibazo by'abasirikare banjye bari hariya igihumbi cyangwa mu Burundi ntiyigeze akomeza kuganiriza amatorero yawe ikindi ntabwo mwigeze musengana mu buryo busanzwe noneho nubwo mwari muri inshuti niba ntibeshye basubiza mutama icyo kibazo turagira ngo witonde dusobanure neza muri gahunda yari nk'umuryango hari harimo no kuganiriza amatorero yawe bari kubaho ibyo ni yamo ibyo ni ibintu bidahura ntabwo byohura kwe
kuvuga mu matorero cyane n'umubazi mutano ha je kuba nakura nabo ntabwo twigeze tuvugana Imana nta mana kuva mura nabo twigeze tuvugana nta niyo yigeze ambwira rero kuvuga ko twaba twarayaze ngo aze mu gihugu cy'u Burundi ko mu bintu by'Imana nk'ibyo nta kintu n'iki twigeze tuvugana mu gikuru hama kubirebana no gusengana na Eglise yaje ntabwo ibyo bintu twigeze ahasengera muri iyi minsi nararebye kuri YouTube narabisomye aho avuga ko naramuhaye invitation yo kuza kugira ngo aganire n'abakristo mu Burundi ibirebana na firime yiwe yasohoye bajya kubaho uyu mugabo murarongere hose murone urusengero yoba yaravuze ngo ubutumwa bwiza kuko sinumuhamagara nari naramumenye ngo ndamubarebe bazigisha ibyo bintu iyo firime ivuga ngo ibintu by'ubwicanyi bwabaye nta mpamvu n'imwe kujya kumuhamagara ngo aze yigishe ubwicanyi mu gihugu cy'u Burundi naho bwabaye hanyuma undi imwe irimo bajya kubaho ntabwo nshobora kumutumira nta n'abakristo neza nari naramaze kumenya umuntu ninde ntabwo nari kumurihira na tike y'indege ngo mvuge ko ngiye kugura tike y'indege uyu mugabo ko muzi abagirize bajya kubaho ibyo byose ndibaza kuko ni nawe yabibwiye yarambwiye ati iyi jeti purive ati ntabuze ibihumbi ijana by'amadolari byo babigiye Eglise rero yofata ibihumbi ijana ije kubyishyura ku muntu adafise icyo yinjiza muri Eglise ntabwo murabizi adafise ikintu n'iki yokora ibyo bintu bidafite inyungu ibyo numva ari ikinyoma muncamo n'ikinyoma ibyo ntabwo sinigeze namutumira ikibazo wavuze ko igitekerezo cyo kugira ngo ushyikirize ubutabera cyo wavuze kuvuga no gutungane ari we wakizanye ego bishatse kuvuga yuko uriya mukozi wari bamuhamagara we yarahangayikijwe n'uko ushobora gukora na bisiza bagira gusa nta kindi gitekerezo yari afite wamufasha bwambe ntibamufata nicyo cyonyine fata we yarahangayikijwe yuko ukorana Ego. Yarangiritse na mesaje. Na mesaje. Twandikirana. Ambwira ko ari iwacu mu Bubiligi babafashije kubibona. Arambwira ati nta itariki ntibavuganye n'undi n'umwe. Ateze muravugana ati ego. Nta kindi gitekerezo wabonaga afite cy'uko yenda gushaka ko wamufasha ikintu wa mu gitekerezo nakimuhaye wahangayitse gukorana na Musesa Bagina kandi wowe ukaba uri ntambara uyakubura. Oya, nta bindi bindi byabereye inyuma icyari gikenewe jyewe narafashe bambaza ibindi nta bindi kabisa byabihari nicyo bambaza ntabyo kuvuga ngo novugane n'uyu kandi nongere ndabasubiriremo kuba nabaho nta bintu bya politiki nigeze njamo nta pati politiki nigeze mbonekamo nta n'ibindi bintu bindi nigeze mbona ni nayo mpamvu ibyo nyine ndababariye nibyo nasobanuye rero ndabika ko ibyo bintu ntabizi ntabwo byabereye watubwiye ku bijyanye n'urugendo rwa Musesa Bagina yego watubwiye ko ari we wazanye igitekerezo yego kugira ngo wahagurukire muri Amerika yego i Burundi yishyuye tike yo kuva muri Amerika kugera Dubai niko bimeze ntabwo imeze nabi ntabwo ari cyo nazanye icyiyumviro cyo kumujyana i Burundi niwe yazanye icyiyumviro cyiwe cyo kujya i Burundi asaba kumwereza njyewe ikintu nakoze nibyo nazanye icyiyumviro cy'uko nomuzana ngaha mu Rwanda untambuka imbere navugaga yuko ari Musesa Bagina wizaniye igitekerezo cyo kujya i Burundi yishyurira tike yo kuva muri Amerika kugera Dubai cyane rwose
kuva Dubai kugera I Burundi ego yari yakubwiye uburyo bigende ni jewe nje namubwiye uburyo byo namubwiye ko navuga nini ni ndongo zese Burundi konzi bifasilita kubona jeti prime aratengera avuga ati kwere ati nibyo ni jewe byo nje namubwiye ariko nongere ndabasiremo kandi nta hantu na hamwe leta y'u Burundi kuri uru rugendo avuganye n'umwe nta n'umwe yigeze atangumuna namibwiye nabikoze uko nari nabyiteguye ntabwo yakubajije inyungu indongozi z'u Burundi zari kuba zifite mu kumushakira indege umuntu w'umushinga ntahe nimwibariza byinshi ku birebana n'uruzinduko bwiwe mu Burundi Rumba yari yabaye ko azabonana n'abantu b'iwaka bayonaganira n'indongozi zo mu Burundi ibyo ari byo byose ashobora kuba yarabizi byinshi bikwiye iby'inyungu n'ibindi njyewe ntushobora kumbaza ibyo bintu kuko nakubwiye ibyo nakoze n'inyungu nari ndabifitiye rero niba atarabyiyumviriye ngo ibyo byumvikana ko yari afite ibintu byinshi cyane yari agiye gukora ariko njyewe nakoze ibyo nari nkwiye gukora kugira ngo ngere kuva no mu isi ngere gutungane kubera iriya ntibanye ntibabariye y'abana b'incungi n'abapfakazi n'ibyabaye hariya yanyemere ko yakoze ikibazo kugira ngo dusubiriremo umuntu washatse irenge arayishyura ibyo ari byose njyewe uko nibaza nabariye ko umuntu njyewe nzi navuganye nawe ni umuntu bita Michel yambwiye ko yabona indege ibyo bintu azobifasha navuga ati nimba uzobifasha reka nanjye njyewe senga Imana ntigure uburyo bwose ndamubwiye arambaza yambaye inshongi uzobishobora navuga ati Imana iri kumwe nanjye uzobishobora kuko haranditswe ngo Imana yose ni imfubyi nongera ndamubarira icyagezo kiri muri yakobo ndamubwira ngo uwuzi gukora ibyiza ntabikore bimubera icyaha nimba nubona yuko hari icyo nkwiye gukora abantu bakaronka ubutungane ntegereza kubikora rero njyewe ndibaza umuzo bibaza amahite ibyo ndege nyakubahwa murabaza amahite kandi akora muri ibi muramubaza wowe turi kubaza uyu munsi ubundi tuzagendera tuzanyibaza dusubize nk'aho ari wowe dufite uyu munsi ibyo uzi n'abandi nabo tuzagendera tunamubaza ibyo ntabwo nzije kuri ibyo ariko uwo nibaza njyewe ndibaza ko ari mayike kuko ni mayike agenda avuganye nawe nta marira nigeze ntanga muri ishuri sinigeze ntongera n'indege njyewe uwo navuganye nawe ni mayike yego n'iyo ndege mwarimu yari irimo abandi bagenzi oya iyo ndege ni ije tutuye yari irimo njyewe n'umushinga ntari paul ubundi yari ari n'umukobwa yari ajeje kuduseruva kutuzanira ibintu abandi n'abapilote urumva ni umupilote ngira ni bari umwe babiri sinabizi ariko muri kabine narabonye umupilote abitwa repasaje barimo ni njyewe na paul n'abaranizi twari babiri none itinerari y'indege cyangwa se gahunda y'indege kugira ngo abapilote bamenye ko baje kigali cyangwa ibundi ninde wayitanze ni wowe cyangwa ari undi muntu nyakubahwa njyewe nari nzi ko ngiye i Kigali no mugenzi wanjye uwo muntu w'umuririmbyi twavuganye nawe yari azi ko nje i Kigali umuntu atarazi ko abwiye i Kigali nami ndenge bari bazi ko abwiye i Kigali umuntu atarazi ko abwiye i Kigali agiye i Bujumbura n'umushinga ntari koro yego icyo turi kubaza ninde wabwiye indege n'abapilote b'indege i Kigali ni wowe cyangwa undi muntu ntabwo nzi njyewe kuko ni njyewe ibirebana no kwishyura indege wowe wabimenya ryari
Je nari menye ibyo kwinde bihari nari menye kuri uwo munsi nyene mu masaha mu gitondo. Koro ari karaza ijya ijya yo. Ubimbwiwe. Na n'ubu nyene ariko kumenya uburyo yishuwemo ibiciro nta byombi oya kwerema wabimenye ye namenye inenge yiteguye kuko nanjye nacuna namusabye ati none uburyo ibisigaye nabikoze hafi mu gihe cy'ukwezi n'umwanya ariko se ngira imana ati mana fasha ibi bintu bicemo nibyo byiyumbiyege rero uko byagenze ngira ngo naramubariye marike donc michel wo ambari yabikora Icyo kintu wari ukomeje uri muri Kenya kugira ngo uvange iyo operasiyo byagutwaye igihe kinini waba waranavuganye na Rusesabagina ugereranyije n'impapuro zinanije Rusesabagina kuri iyo operasiyo yavuze ko bwiwe nk'inyungu nababariye ati ibyo yambwiye nibyo nakoreye twapanze ibi bintu ukwezi hafi ukwezi hafi n'igice ariko kugira ngo mu kwezi n'imisigaye tubipanga none yatangiye yego uko twaganiriye nawe arabizi hari ibyo mvuze ngaha ntuvuga byose ntiyagomba zabibibwirira ariko icyo nagomba gukora ni ukubereka yewe ruzayaje ndabwiza kugira ngo ibyo uvuga utashaka kutubwira ni ibihe Azo bibindirira none ko numvise avuga ku iradiyo ko yaraje kuvuga ubutumwa ye nkaba ntabihakanye azo basobanurira ubwo butumwa yaraje kuvuga nyakuba watubwiye ko umaze kumenya ko hari abantu bapfuye muri iriya kicaro wavuze bya referendum usa naho utongeye gukorana na Rusesabagina cyane ariko se nyuma yaho uretse ibijyanye n'umurenge mwavuganaga nk'inshuzi ngahe nyuma yaho umenye icyo ibyo bitero nyakubahwa kugira ngo muntahu hari icyo bita gukorana n'icyo bita ndavuga kuvugana kuvugana mbere tuvugana nawe nta nyungu nari mfise kuvugana nawe ariko kumuramutsa kumubaza abakuru narayamubaza mbere yabo gatoya ariko nyuma yaho maze kumenya ibyo bintu byose natangiye kumukoreraho kugira ngo umenye neza uyu muntu ninde uyu muntu uvugane nawe ninde na mbere yuko ifate kuko nararebye nkurikiranye ibyo bintu nsanga amategeko mu bubiri shobora kuzongera ingorane barebye igice aricyo cyose bakambaza ati komunikasiyo kuko ibintu nkabya n'ibintu bitanyegeza amvise ibintu byatangajwe umuntu agakora ibintu akabyemera nari nzi ko ibyo aribyo byose ntabwo isi izoreka kurondera ibimenyetso no gukurikirana ibyo bintu naravugane nawe nyuma yo maze kubimenya sinavugane nawe kenshi nawe arabizi gake gashoboka tukavugana ariko kenshi navugane nawe mfise objective y'icyo ngomba kumenya ese akubwira ko yifuza kujya i Burundi yego ari byo buriya twatumushaka turagira ngo tumumve neza kurusha icyo yakubwiye neza yakubwira ko tugiye gukora iki binasubirire yambagira ko agomba kujya guhura n'indongozi zaaakubwiye izo ndongozi yego umwe ngira ngo ndamuzi izina yaramubwiye ngo witwa jeva ni general de brigade yambwira ko ari wahari ubundi nawe wundi wowe iwabo ari muri Congo ariko agiye kubona nabo kugira ngo abafashe ibyo ni byambari ambwira ibibazo bafise n'ibindi nicyo cyari kimutsagiranye naho ku bayobozi b'u Burundi oya yakubwiye yaba yifuza kubahura nabo ntabwo yigeze abarira abayobozi azahura nabo ariko yambari ko azahura n'abayobozi kuko urumva niwe yamwibuze ko wiwe jibyo niho na nahereye kandi ikindi nacyo yakubaha burya amakuru y'inkuba ntuyabwirwa n'uwikubise uyabwirwa n'uwikushije njyewe rero kuko nari nahuye n'ikintu gihambaye
yabaye ngombwa gukurikirana gutama ABC ibyo babwira byose sikabizi ariko ngenda kubabwa ibyo nabo yari ajyanywe AMREF no kureba abo barongozi b'abasirikare bakuru n'ibyo yabaye injoro ya mbere agiyeyo ntabyo mwaganiriyeho nimba injoro ya mbere iya kabiri aho yari agiye i Burundi ntabyo mwakubageho yigeze kumbwira ko byakerera byakera byakera mbere yabaza mirongo icyenda byaramu hafiza mirongo irindwi angagize ukuntu iby'amashuri n'ibindi gutyo ariko kujyayo ngira ngo ngarwanire ni na mpamvu yanabisaba nk'umuntu yigeze kubonana nawe asaba kubona umwanya tukazujya n'uruzinduko ngira ngo niko nibaza ariko sindabizi kugira ngo ngabane nk'umwunganira ntabyo nzi ariko aho nta jenoside yego reka tugaruke ku kibazo icyo na cyo cya nyuma mu rukiko turaza guha abandi na nimba ari umuntu yarusesa abagenda cyangwa ushinzwe cyangwa nimba ari cyo wifuza kubaza mu ndege uretse kuganiriza rusesa abagenda nimba ari ya ndege wakuze yamaze mu kigali yego cyangwa se ujya wamusabye ngo abe yaryama yego nta kindi kintu wamuhaye cyo kumusinziriza gusinzi nicyo kibazo cy'urukiko ikintu ibinini cyangwa ibindi binyobwa byatuma asinzira nawe mumwibariza hari ngaho twaryamye twese twasangiye nawe tujyama twese abaduserebye uwaduserebye ni umuntu twagiye turaruhuka nta kintu nk'iki kigewe nta kinyobwa nari mfite cyo mu ndege mu byo baduhaye araruhuka nta kintu nta na kimwe ok nimba hari abandi bifuza kugira icyo babaza mu mutangamakuru haba rusesabagina n'umwunganizi we yaba ubushinjacyaha mbere y'uko tuzakomeza ubushinjacyaha bwari bwasabye n'ubundi ko umutangamakuru yagira ibyo asobanura urukiko byangombwa akanabazwa twe nk'ubushinjacyaha turi satisife n'ibyo yasobanuye kuko bihuye n'ibyo twagaragaje murakoze ikibazo cya nyuma nari bagiye kubaza iyo nyota y'ubutabera constante yego wayitewe n'iki inyota y'ubutabera kugira ngo wumvaga byanze bikunze zigomba gukora ibishoboka byose kugira ngo uva rusesabagina agere imbere y'ubutabera iyo nyota bayitewe n'iki mbere yanyu ho wa perezida inyota nta kindi cyari imbere nayitewe n'ibikorwa by'imana nkora kuko ntabwo umuntu we waje mu ijuru ngo bajye mu bwicanyi maze gutahura neza ibikorwa by'umutama anasubire mu ijambo ntigeze numva n'umuntu wese nawe nawe ku isi ngo ntabwo mbabaje nuko abo bantu bapfuye ati cyo si cyo kibazo gihari ahubwo mbabajwe nuko sankara yabivuze nkumva yuko gupfa kw'abantu ntacyo mubwiye naje mu mutima wanjye mpanagura ndavuga ati nkumve n'ingorane kwera kumva no guhura n'umuntu ameze uko uri igitangaza icya nshizemo ingufu n'ibyanditswe byera n'ijambo ry'imana kumva rudakwiye kwifatanya n'abantu bakora ibintu nk'ibyo icya kabiri ayo mashusho nakunze kubona amayimaje mu maso yanjye y'ibyo nabonye ntajya kuri nyuze nkabona abana barira imfubyi kuko bibiri yatera tuza kwica
iratuza kumena maraso yutari urubanza mwitambiro waravuga ngo amarira mwene nyoko aragira ahorera mu butakati horera ibyo byose nk'umukozi w'imana nabonye ko ari ngombwa yewe hari naho ushaka kuvuga ati ni mwe mwiyera yashyizemo ingufu nyinshi cyane kuko naranasenze naranisonzesheje vuga ati mana umunsi kora igitangaza zijya pfuye n'abajya bapfakazi baze babone gutungana rero ni imana bavuga yabifashije no kwaka ikintu n'ibyo bintu kabisa byafashije ntabwo bitewe n'uko wabishyizwemo n'uwo mwanya watubwiye cyangwa mishere nyakubahwa abantu bashobora gukora ibintu ari benshi banza guha uburemere bwo kubona jewe nk'umusirikare ntabwo nize karate ntabwo nzi kurasisha inkoko nemera kujya muri ibyo bintu nemera kugira umwuka wo kuba no gukora icyo gikorwa nari mfite ibintu bibiri niba ku musaruro ushobora gupfa cyane ukakira ariko ndemera ndabijyamo kubera ishaka biri mu nshya ntabwo wariyo harambitswemo uwuzi gukora icyiza ntabikore bimubere icyaha nta wundi muntu uwo marike michel nta kintu yigeze yakoze njye ndababarira ko ari nanjye nazaniye ndayigira michel yego nta kindi kintu kabisa nta nubwo bafise naho umwere byo usaba icyo ari cyo cyose icyo nari nkwiriye gukora nakoze gikwiye mu gihe gikwiye kandi mu gihe cyane